السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي فرض على عباده الصيام وجعل لهم فيه زادا من التقوى في كل عام، وثاب الصائمين على صبرهم فأدخلهم دار السلام. ishimwe n'ikuzo n'isingizo ni bya Allah subhanahu wa ta'ala wagize igisiba itegeko ku bagaragu be buri mwaka, ndetse anakigira n'impamba mu gutinya Allah subhanahu wa ta'ala buri mwaka, anabahembera ibyiza kuba barasibye no kwihangana bageze abagorera ijuru rye rihambaye. Amahoro n'imigisha n'ibisakare ku Mwimana Muhammad n'abiwe n'abasangirangendo be n'abazakomeza inzira ye kugeza ku munsi w'imperuka. Nifuje ko twatangira igitabo kivuga ku mategeko agenga igisibo n'ibikorwa by'ukwezi kwa Ramadan. Icya mbere na mbere tugomba kuba twarebera hamwe ese igisibo ni iki. Mu rurimi rw'icyarabu igisibo wal imsak ni ukwifata. Rino jambo kwifata yustamalu fi kulli imsak. Rino jambo rikoreshwa mu kwifata ko ariko kose. Urugero, sama idha sakat, iyo umuntu yacecetse bavuga ko yagize iki, yifashe. Nanone ijambo rishobora kuba ryakoreshwa mu gihe umuntu yacecetse cyangwa se mu gihe ifarashi yahagaze. وقال ابن عباس n'umusangira ingendo uhambaye n'Umwimana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, we mu gusobanura rino jambo yaravuze ati samtan, ni uguceceka. Iyo bavuze ngo imsak ni ukwifata mu guceceka. وقال أبو عبيدة كل ممسك عن الكلام أو طعام أو سير فهو صائم. Abu Ubaida Imana nawe mwishimye yaravuze ati kullu mumsika anil kalam, buri wese wifashe mu kuvuga wacecetse, au ta'am cyangwa se akifata mu byo kurya, au sayri cyangwa se mu kugenda, fa huwa saim, ngo aba yafunze. Aha ngaha ndi gusobanura ni mu rurimi rw'icyarabu. Naho mu bamenyi ba fiqh cyangwa se idini mu gusobanura kino kintu yaravuze ati asiyamu fi shara', naho mu gusiba muri Islamu ni iki, wa imsaku an shahwati al-batni wal farj, ni ukwifata mu bijyanye n'ibyumviro cyangwa se mu by'umubiri ushaka, mu byo kurya ndetse n'iby'imibonano. Min al-muslimi al-mumayyizin aw mukallifin, kuri buri muislamu ugejeje igihe cyangwa se umaze guca akenge, wamaze kuba itegeko gukora ibikorwa byiza, kubaha Allah subhanahu wa ta'ala no kumugaragira byamaze kumubaho itegeko. Au min muslimatin mumayyazatin au mukallafatin tahiratin min al-hayd wan nifas, cyangwa se akaba ari umuislamukazi uciye akenge, utegetswe kuba yakora ibikorwa by'idini, amasengesho, ufite isuku y'imihango ndetse n'ibisanza. Fima bayna tulu'i al-fajr, uwo ngo akifata mu guturuka izuba rirashe ila ghurubi ash-shamsi bi niyyati taqarrubi, ndetse uno muntu akifata kuva izuba rirashe no kugeza rirenze afite umugambi yo kwegereza Allah subhanahu wa ta'ala. Bishatse kuvuga gusiba no kwifata mu byo kurya n'ibyo kunywa kuva izuba rirashe kugeza izuba rirenze, ndetse umuntu akabikora atari kugira ngo yicishe inzara cyangwa se akore regime cyangwa se akore ikintu icyo ari cyo cyose, ahubwo akabikora kugira ngo yegereze Allah subhanahu wa ta'ala. Ndetse ibyo ngibyo tukabikora muri aya ya Qur'ani ndetse no hadithi z'Umwimana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aho Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala aragira ati yemwe abemeye mwategetswe gusiba nk'uko byategetswe babandi babanjije, kugira ngo murusheho ko mwagira iki, mwarushaho ko mwatinya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayyaman ma'dudat, ni iminsi mike cyane, ni iminsi ibaze. Faman kana minkum maridan, uzaba muri mwe arwaye, aw ala safarin cyangwa se ari ku rugendo, fa'iddatun min ayyamin ukhar, wo nguwo azishyire mu minsi iri inyuma. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu at'am miskin, ndetse na babandi badashoboye kuba bagira iki, basiba bajye bagaburira iki,
abatishoboye faman tatawwa khairan fahuwa khairul lahu, ariko uzabasha kuba yasiba uwo nguwo nibyo byiza kuri we, wa antasumu khairul lakum, ndetse no mukamusibye nibyo byiza kuri mwebwe, in kuntum ta'lamun, yo muza kuba mubiza. Ahangaha akaba ari iki ni gihamya kigaragaza ko Qur'an ivuga ati mu by'ukuri igisibo ni itegeko, nk'uko tumaze kuba twabibona Allah subhanahu wa ta'ala yabitegetse imiryango yatubanjirije. Naho hadith cyangwa se imvugo z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam zitugaragariza yuko igisibo kiri mu idini ari itegeko. ففي صحيحين عن ابن عمر رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان. حديثي إقبوني كمجيتو كا مسلم نمجيتو كا بخاري ndetse kandi nabyo bitabo byiza cyane byanditswe neza nyuma y'igitabo cya Allah subhanahu wa ta'ala ariyo Qur'an. Hadith idurutse kuri mwene Umar, akaba ari Abdullah mwene Umar, bombi Imana bishimire. Umar ibn Khattab ni yarise, bombi Imana bishimire, yaravuze ati intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaravuze ati buniya al-islam ala 5: mu by'ukuri ubisilamu bwubakiye ku bintu bitanu. Shahadat an la ilaha illallah, ni uguhamya ko nta yindi Imana ikwiriye gusengwa by'ukuri usibye Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan rasulullah, ndetse ukanahamya ko Muhammadi ari intumwa y'Imana, wa iqami as-salah, ugahagarika amasengesho atanu, wa ita'i az-zaka, ugatanga n'ituro ry'itegeko, wal hajj, ndetse ugakora umutambagiro mutagatifu ku nzu y'Imana iri Maka, wa sawm Ramadan. Icya gatanu akaba ari iki, ari ugusiba igisibo cya Ramadan. Iyi akaba ari hadithi y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam itugaragariza yuko gusiba ari iki, ari itegeko. Ikintu cya gatatu turi burewe uno munsi, wasawmu mashru', ndetse igisibo ni itegeko mu idini cyangwa se kiri mu idini. Ese ni kihe gisibo kiri mu idini? Ese kiba kimeze gute? Wal imsaku 'anil mafturati min tabayyana wal imsak min al mafturat, ni ukwifata mu byo kurya kuva izuba rirashe kugeza izuba rirenze. Allah subhanahu wa ta'ala arakomeza agira ati wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, murye munanywe kugeza ubwo mugize iki, mubashe ko mwatandukanya ijoro n'igitondo. Allah subhanahu wa ta'ala قال ابن عبد البر إمام يشمي نفسه في قول النبي صلى الله عليه وسلم إن بلال يؤذن بالليل فكلوا واشربوا حتى يؤذن ابن المكتوم. intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yavuze ati mu by'ukuri nimujya mwumva adhana ya Bilal, mujye murya munanywe kugeza mwumvishe Bilal ya Maktum, adhana ya ibn Maktum, mujye murya munanywe kugeza igihe mwumvishe adhana yande ya ibn Maktum. Ni ukuvuga Bilal rero yatoraga adhana bikiri mu gicuku. Intumwa y'Imana avuga ati mujye murya nta kibazo, ariko numwumva adhana yande ya Maktum mujye muhagarika kurya kuko atora adhana bwakeye. Icya kane noneho nifuza ko twaganiraho kuri no somo rya mbere, asumu ghayru Ramadan. Ese igisibo kitari cya Ramadan cyo kiba giteye gite? Wala yajibu asumu ghayru Ramadan bi asli shar'i bil ijma', ntago gusiba ikindi gisibo kitari cya Ramadan ari itegeko nk'uko abamenyi bose babyemezanyaho. وقد يجب الصوم بنذر وكفارة وجزاء صيد ونحوه. nukuvuga abamenyi bavuga ati gusa nubwo atari itegeko nk'uko abamenyi bose babyemeza mu idini ko ikindi gisibo kitari Ramadan atari itegeko, ahubwo ari igihe kiba itegeko, wenda nk'umuntu yashyizeho umuhigo cyangwa se ari kwishyura, ari gutanga ikiru, cyangwa se ari kwishyura wenda mu byo yishe, mu byo temereye kwica wenda mu guhiga.
ikijyanye n'inadhiri rero, inadhiri akaba ari umuntu gushyiraho umuhigo akavuga ati Imana nindamuka nsinze, wenda urugero ku munyeshuri, nindamuka nsinze njyewe nzafunga iminsi 3. Umunyeshuri agatsinda, icyo gihe biba bibaye itegeko ko agomba kuba yagira iki, yafunga. Akafara ni ikiru, wenda umuntu yagize iki, yarahiye ikinyoma, cyangwa se wenda yabonanye n'umufasha we ku manywa ya Ramadan, ikiru cye nuko agomba harimo kuba yagira iki, yafunga amezi 2 yikurikiranyije. Iri ngiri aba ari itegeko rero kiri kugikora. Naam, reka dusozereza ahangaha, dusabe Allah subhanahu wa ta'ala aduhe gusobanukirwa idini yacu, aduhe gusobanukirwa amategeko agenga igisibo, ndetse aduhe kuba twarangwa n'ibikorwa byiza, ndetse durusheho gusingiza Allah subhanahu wa ta'ala muri ano mezi, dore ko Qur'an ivuga ati shahr ramadan alladhi unzila fihi alquran, mu by'ukuri ukwezi kwa Ramadani niko kwezi kwamantsemo Qur'an. Rero ni ukwezi kwa Qur'an, twegereze Allah subhanahu wa ta'ala, twiyegereze Allah subhanahu wa ta'ala tumusingiza, dukora ibisingizo bya mu gitondo na nimugoroba, dusari 5 ku munsi ku gihe, ndetse tunasoma Qur'ani. Byaba byiza buri wese afashe umwanya akavuga ati ubu bushobozi Allah subhanahu wa ta'ala yamaye mu gusoma, ngiye gutangira gusoma. Abazi gusoma ugerageza ugasoma ijuzu ku munsi, kugira ngo wenda igisibo kizarangire umaze kuba wasoma Qur'ani yose. Dusabe Allah subhanahu wa ta'ala ko yatwakira ibikorwa byiza, ndetse aduhe kuba twaba mu bagaragu beza. وصلى اللهم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.